Shalom, shalom, ndabasuje mwese abera bizera Kristo Yesu aho muri hose ku isi. Uyu ni wa mwanya mwiza duhura kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, twibutse ibyo twizera. Ngiye bubasuza ndi Norbert. Mwakoze cyane kubana nanjye uyu munsi. Ijambo rero nshatse ko tuganiraho uyu munsi ni ijambo rivuga ubutumwa bwiza. Ese ubutumwa bwiza ni iki? Muri iyi minsi iyo umuntu agiye kuvuga inkuru nziza yariyo yose, ipfa kuba irimo ijambo Imana avuga ko ari ubutumwa bwiza. Ariko noneho ni tujya muri Bibiliya turashaka kugira ngo tujye mu byanditswe turebe ese umuntu wavuze ngo ubutumwa umwanditsi wa Bibiliya yandika ubutumwa bwiza ese ni iki yari afite ku mutima? Ubutumwa bwiza ubundi ni iki? Nicyo nshaka ko tuganiraho uyu munsi. Turifashisha urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya mbere, turajya no mu byanditswe turifashisha Yeremiya igice cya 23 kugira ngo dusobanukirwe ubutumwa bwiza ubundi ni iki nk'uko Bibiliya ibutubwira. Tujya nko mu isezerano rya kera cyangwa se muri Hebrew Bible, turasanga ijambo ubutumwa bwiza riba translated evangeli mu Kigereki. Reka dusome yenda Abaroma igice cya mbere kugira ngo byumvikane. Abaroma igice cya mbere dore ku murongo wa mbere haravuga ngo Pawulo imbata Yesu Kristo wahamagariwe kuba intumwa kandi watoranijwe ubutumwa bwiza bw'Imana. Urumva Pawulo ngo yagizwe intumwa atoranizwa ubutumwa bwiza bw'Imana. Iryo jambo ubutumwa bwiza cyangwa se evangeli niryo nshaka ko dusesengura tukareba ubutumwa bwiza Pawulo yatoranijwe ni ubuhe. Mbese ubutumwa bwiza iri jambo risobanuye iki? Ngo ubwo yasezeranije kera mu kanwa k'abahanuzi bayo mu byanditswe byera ubutumwa bwiza Imana yari yarabusezeranije kera mu kanwa k'abahanuzi bayo ni iki butubwira? Pawulo akomeza akatubwira ngo buvuga iby'umwana wayo wavutse ku rubyaro rwa Dawidi ku mubiri, n'iby'umwana w'Imana wavutse ku rubyaro rwa Dawidi ku mubiri, kandi werekanwe n'ubushobozi ko ari umwana w'Imana mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'umwuka wera, bigahamywa no kuzuka kwe. Niwe Yesu Kristo umwami wacu. So icyo ni cyo ubutumwa bwiza buvuga, ngo buvuga iby'umwana wayo wavutse mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri, kandi werekanwe n'ubushobozi ko ari umwana w'Imana mu buryo bw'umwuka wera, bigahamywa no kuzuka kwe. Niwe Yesu Kristo umwami wacu. In other words, icyo ubutumwa bwiza buvuga ni umurimo Kristo yakoze. Umurimo wa Kristo uri mu bice byinshi cyane, ariko ubutumwa bwiza n'ubwerekana cyangwa se buhishurira umuntu umurimo Kristo yakoze. Kristo umwana w'Imana ngo yavutse ku mubiri mu rubyaro rwa Dawidi, arapfa arazuka. Uwo ni umurimo yakoze. Nuvuga ngo harimo incarnation, kuba Kristo yarahindutse umuntu akavuka ku mubiri mu rubyaro rwa Dawidi. Urumva? Noneho yarangiza akerekanwa n'ubushobozi kari umwana w'Imana koko n'ubushobozi bw'umwuka wera, agapfa akazuka. Icyo ni cy'ubutumwa bwiza bwerekana kandi ubu nibwo Pawulo atubwiye ko yari yarahamagariwe. Anatubwiye yuko noneho ubu butumwa bwiza ntabwo ari ikintu gishyashya, ntabwo ari inzaduka, ahubwo bwahishuwe kera mu kanwa k'abantu. Buvuga iby'uyu mwami witwa Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane. Icyo ni cy'ubutumwa bwiza bugamije ni ukwerekana umurimo wa Yesu Kristo. Ubundi ni tujya mu isezerano rya kera, iri jambo ubutumwa bwiza Pawulo yakoresheje mu Baroma igice cya mbere umurongo wa mbere, ubundi mu isezerano rya kera turasanga ryarakoreshwaga igihe babaga bari gutanga inkuru nziza ibwami cyangwa se royal announcement. Nk'igihe par example nk'igihe umwami yagiye ku rugamba cyangwa se ingabo z'umwami zagiye ku rugamba zikarutsinda, noneho bagatanga itangazo y'uko urugamba barutsinze. Icyo gihe yabaga ari inkuru nziza, bwabaga ari ubutumwa bwiza ko umwami yatsinze, uwo mwami akiri ku ngoma akimye ingoma, ikaba inkuru nziza mu gihugu cyose. It's a royal announcement. Niba Dawidi urabona Dawidi apfa atanga, Salomo niwe agomba kujya ku ngoma, ariko ntabwo byabaye direct, ahubwo habanje kubaho kutumvikana.
ariko birangira nanone Salomo agiye ku ngoma. So igihe Salomo yimikwaga bagatanga itangazo mu murwa hose ko Salomo yimye ingoma, iryo tangazo batanze n'ubutumwa bwiza cyangwa se ni it's a royal announcement, kuko ritanga ihumure ko umwami nyakuru, umwami nyiringoma ariho ari ku ngoma, ari amahoro mu gihugu. Ijambo ry'igiheburayo bakoreshaga, ntabwo mvuga igiheburayo so nshobora kurivuga nabi, ni bisora, nuba isobanuye royal announcement cyangwa se inkuru nziza y'ibwami, ibwami ivuga ko ibintu ari amahoro umwami ari ku ngoma. Now mu isezerano rishya Paulo yandikura urwandiko mu Kigereki ni evangelion cyangwa se ivanjiri. Ivanjiri isobanura inkuru cyangwa se inkuru nziza cyangwa se ubutumwa bwiza. Ni inkuru nziza itubwira noneho undi mwami wimye ingoma itazahanguka, ariwe witwa Kristo Yesu. Niyo mpamvu ubutumwa bwiza tujuru buvuga kuri Kristo Yesu n'icyo yakoze. Umwami utazahanguka wabyawe, wavutse mu rubyaro rwa Dawidi ku by'ukubw'umubiri, ariko turabizi neza ko mu buryo bw'umwuka uyu muntu cyangwa se uyu muntu uvutse mu rubyaro rwa Dawidi aje gusohoza amasezerano menshi cyane Imana yari yaratanze uhereye kuri Aburahamu, imubwira ko mu rubyaro rwe arimo amahanga yose azaherwa umugisha. So, ubutumwa bwiza buvuga kuri Kristo Yesu wabyawe, wavutse mu rubyaro rwa Dawidi ku by'umubiri, agapfa kazuka. Umurimo wa Kristo Yesu niwo ubutumwa bwiza butubwira. Ubutumwa bwiza buvana amaso ku bantu bukaherekeza kuri Kristo, bukamagnifying umurimo yakoze, bukawagura, noneho tugahishurirwa Imana nyakuri n'umutima wayo. Haleluya. Kuko muri Kristo Yesu, muri Kristo Yesu niho urukundo rw'Imana rugaragarira. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Urwo iryo ni ryo pfundo ry'ubutumwa bwiza. Ubwo nibwo butumwa bwiza. Kuko Imana yadukunze twebwe bari mu isi byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. So shobora kuzana nkaguhereza ubuhamya bw'ubuzima bwanjye, nkakubwira ibyiza byinshi biri kumbaho, ariko ubwo ntabwo ari ubutumwa bwiza niba butaguhishurira Kristo n'umurimo we, umurimo yakoze ku musaraba igorogota. Niba butaguhishurira, niba butaguhishurira iby'uyu mwami witwa Kristo, umwami n'umukiza, ntabwo ari ubutumwa bwiza. Haleluya. So ninza nkagubwira ibyo bintu byanjye, ibyanjye byiza byanjye, imirimo yanjye, shobora gukora kuri emosiyo zawe, ariko ntacyo biri bukumarire in long run niba bidahishura Kristo n'umurimo we. Niyo mpamvu twebwe abigisha cyangwa se abandi bantu bari muri ministry tugomba kwitonda, tukameka gashobora ko turi kubwira abantu ubutumwa bwiza. Koko abantu baririmba indirimbo bita ngo ni gospel, bajye bareba bavuga eske iyi ndirimbo koko ni gospel? Kuko reka nze nkubwire, hari indirimbo bita ngo ni secular, hari n'izo bita ngo ni gospel. Njyewe indirimbo yose idahishura Kristo n'umurimo yakoze yose ni secular. Nishaka ibivuga Imana inshuro igihumbi, ariko it's not a gospel song niba itamagnifia umurimo Kristo yakoze, umurimo w'uyu mwami. Tuzakomeza tubiganireho. Nashaka kuintroducing the topic, ariko ubutumwa bwiza tubonye icyo basic ngo buvuga iby'umwana wayo wavutse ku rubyaro rwa Dawidi ku mubiri, kandi werekanwe n'ubushobozi ko ari umwana w'Imana mu buryo bw'umwuka wera, bigahamwa no kuzuka, niwe Yesu Kristo umwami wacu. Haleluya. Ku murongo wa gatanu bivuga ngo niwe waduhesheje igikundiro no kuba intumwa kubw'izina rye, kugira ngo mu mahanga yose habemo abumvira Imana babiheshwa no kwizera. Kandi namwe muri mu bo abahamagariwe kuba aba Yesu Kristo. Yes, nuvuga ngo ubu butumwa bwiza nibwo buduhesha cyangwa se nibwo butuma ku isi yose habaho abantu bumvira Imana babiheshejwe no kwizera. Nidukomeza gusoma mu yindi video izakurikiraho, nzababwira uburyo hatabayeho Yesu Kristo, hatabayeho kwizera, nta mukiranutsi waba ku isi. So ariko muri ubu butumwa bwiza noneho
duhishurirwa ukundi gukiranuka duheshwa no kwizera kuko abakiranutsi babeshwaho no kugira ute no kwizera. In other words, hatari ikintu kitwa kwizera nta mukiranutsi wabaho ku isi. Ariko none Imana ishimwe ko yatanze Kristo Yesu kugira ngo muri we haboneke cyangwa se Imana yibyarira urubyaro rufite gukiranuka gusa n'ukwayo ariko rubiheshejwe n'uko rwizeye Kristo Yesu. So niyo mpamvu ubutumwa bwiza bufite meaning ikomeye cyane. Reka nkwereke rero ubu butumwa bwiza. Nitujya ku murongo wa 16 mwumve ukuntu Pawulo abivuga ngerega ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni. Urumva murongo wa 16 w'Abaroma igice cya mbere. Erega ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. You see, ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukiza gukizwa. So in other words, niba magazi imbere y'abantu mbabwira ngo ndikubwira ubutumwa bwiza, ngomba kubabwira ikintu kibahesha uri bukizere kiri bumuheshe gukizwa. Icyo kintu nta kindi, nta handi dukirizwe. Niko Petero yabwiye abantu arabwira ngo nta rindi zina mu isi cyangwa mu ijuru twaherewe kugira ngo dukirizwemo, ni Yesu Kristo gusa. So ubutumwa bwiza ni ububwira abantu Kristo Yesu n'umurimo we, kuko iri zina ryitwa Kristo iyo abantu baryizeye barakizwa. Nguhereye ku Muyuda ukageza he ku Mugiriki. Why? Ku murongo wa 17 bavuga ngo kuko muri bwo arimo gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa. Si ubutumwa bwiza, muri ubwo butumwa bwiza niho gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa. Ntabwo ari gukiranuka kuva ku bantu, ahubwo ni gukiranuka kuva ku Mana. So let me show you my fellow preacher, cyangwa se umuntu wigisha abantu ubabwira iby'Imana. Ni ukuvuga ngo igihe cyose uzabwira abantu imirimo yawe, ukababwira gukiranuka kwawe, ukababwira uburyo uri igihangange, uri igitangaza, ariko ntubereke icyo Kristo yakoze ku musaraba, aba bantu uri kubapfunyikira amazi. Kuko mu gukiranuka kwawe ntabwo Imana yagushimye, niyo mpamvu yatanze umwana wayo. Na mu butumwa bwiza rero, muri bwo ubwo butumwa bwiza buvuga Kristo n'umurimo we, muri bwo ni namwe gukiranuka kw'Imana cyangwa se kuva ku Mana guhishurirwa, guheshwa no kwizera, kwarangiza guheshwa no kwizera bikagenda bite, kugakomezwa n'iki? Kugakomezwa nako no kuvanga gutangirira mu kwizera, kugakomereza mu kwizera, kandi uko gukiranuka ni kuzashira, ni nako kuzaduherekeza kutujyane mu ijuru. Kuko nitwizera Kristo Yesu tuzika amaherezo yacu ari hehe? Ari mu ijuru. Ufite umwana afite ubugingo buhoraho. Haleluya. Uku kwizera rero iyo tukugize gukiranuka kw'Imana kutubarwaho. Haleluya. Na uku kwizera nta handi guhishurirwa uretse mu butumwa bwiza. So ubutumwa bwiza ni ubishura Kristo n'umurimo we. Ngo kuko muri bwo ari namwe gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa, guheshwa no kwizera, kwakomezwa nako, nk'uko byanditswe ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera. Bicyongereza baravuga ngo by faith the righteous will live. In other words, hazabaho abantu bitwa abakiranutsi babiheshejwe no kugira ute no kwizera. So hatabayeho kwizera, iri shyanga ry'abantu bitwa abakiranutsi ntiryabaho. So ukiranuka, umuntu witwa ukiranuka azabaho cyangwa se azabeshwaho no kwizera. Haleluya. So ubutumwa bwiza ni ubuhishurira abantu icyo uwitwa Kristo n'umurimo we, barangiza kumwizera. Haleluya. Bagahabwa gukiranuka kuva ku Mana, atari ugukiranuka kuva ku bantu. Uwo Kristo Yesu rero natwe niwe twamamaza. Ubu butumwa bwiza nibwo tuvuga, tuburira abantu bose kugira ngo biyunge n'Imana muri Kristo Yesu, bahabwe gukiranuka, bagirirwe ubwo buntu natwe twagiriwe. Nibuke neza ko Kristo Yesu tumwizera ntabwo twamwijejwe nuko twari beza cyane, ahubwo twamwijejwe nuko twumvise, twumva ubutumwa bwiza, twumva inkuru ye n'ibyo yakoze, umurimo yakoze igorogota ku musaraba, hamwe n'umwuka wera turizera. Ijambo ry'Imana tubwiye ko igihe twamwizeraga twahawe gukiranuka kuva ku Mana, kandi uko gukiranuka guheshwa no kwizera kugakomezwa nako. Ntabwo mbonye umwanya wo kugira ngo tugende mu buhanuzi, kuko twabonye yuko uku gukiranuka cyangwa se ubutumwa bwiza
bwari bwarasezeranijwe mu byahanuwe no mu byanditswe. Ariko muri video ikurikiyeho ndashaka ko tuzajya mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya na Yesaya tukarebe ibyo bahanuye noneho. Itangazo batanze banonsa umwami uzaza, uwo mwami uzategekesha gukiranuka kandi uzafata imitima y'abantu, uzafata abantu b'Imana akabahindura bakiranutsi, agatuma bagendera mu nzira z'Imana no mu mahame yayo. Ndashaka tuzajya muri Yeremiya tukareba icyo yabivuzeho, tugakomeza no kureba mu nzandiko za Pawulo, tugacukumbura tukavuga ati ese ubutumwa bwiza ni iki, ubwakiriye bigenda bite? Mwakoze cyane kubana nanjye, ubuntu n'amahoro bya Kristo Yesu bigwire muri mwe.